Ataja waratitira nani none uziyo ugezeyo Mani kwa dawa umeze neza banza mwana jezi Kigali sawa wonje mani zo woni nari ndiyo nukufuga ngu kwa gata tukosi nari ndiyo Kigali Kigali ni heza ubugende ubona imihanda hari n'umuhanda uca hejuru y'inzu neza neza hari n'ikinamba ubona mo hasi hari n'ikiyaga mani Kigali ni heza Kigali mani ngenda hazi mani hakugoza Kigali nagezeyo amataje waratitira nani none uziyo ugezeyo bakugurisha Yena jeze yenu kukumwa. Naraji yenjenda hanu. Sanga. Alichiaga chumukara man. Chiaga chumukara. Chichiaga chumukara. Wala chizi. No kanda. Chigaru munuwe sujeze wa muhidora alimani. Singina telefoni nakuza ima. Kwa hivona yese ya. Ago mutanayiba man. Jere kababgini. Buza zenzaba jani. Yu para mieno no. Baguchinote ya yu mbino. Kani yonote. Irahari. Ikori chigari gusu. Nana gikori. Hano. Mufite mwebgi note mbibi ya. Ariko yigeze Kigali. Ujya muri banke baza bagusanga ibyo nabiza bikubaza icyo ushaka mbese ni nko muri paradizo yo hameze neza man no kuvuga Kigali je Kigali n'ubu ngubu nabaye murara je twajyana yo nani wagukora man nubatse yo nizi ubugiye ukabaza ngo nyirizo baranzi man hariya hose hari ahose uyu ugeze yo tu kandi ari imihanda icaho gutya nyine tu urayibona sibyo hari imihanda icaho gutya gutya no kuvuga ngo ubugiye ahantu mu iburasirazuba man ni burengera zo Ariani, ni Kigali uzaje mwana mataje titi ito titi mo ira tina bimani ira titira beto grand numvise numvise ngo haba ni modoka ziguruka zirabura fantastic zirabura no kuba akakanye biranga fantastic ni ibiki mane fantastic mane no buryo abantu bifasha mu byo kumenya ibintu mane bikaze bya danje ura fantastic Yuba vuze ngo fantastic bafata fanta uni murabyumva bagashiraho na stick ni yes, no bakamadika kutaje buri wese uvuye mu cyaba araza kyingwera yinkwera unangezeyo na waturika kanenda na stick na yiri turi wowe aho kunda nakuriye no gufita kadakanga nagurutsa wana yes, nyanya yinuza ya myanya ya matwido ya yandi imbere ikigali iyo ugeze yo barakubwira haba handitse cyapa kikubwira ngo murakaza neza none yo tabize barakubwira ngo urakaza neza Kigali wahageze nago bigombera phone kugira ngo ngere hari cyapa bya telefone ni iki telefone mane no uburyo abantu babeshyanya buri murabyumva ariko iyo bagezeyo bahita baguha ikintu cy'icyapa cyanditse ngo telefone ariko telefone haba nizo uvugana n'ureba n'umuntu mureba telefone mane ndakubwira ngo hari icyapa cyitwa telefone nicyo bakwereka kikwereka ahantu giye Icyo bita telefone. Eh, bacita telefone. Noneho rero bacita telefone kikakwereka ugiye. Mane sinakubwiye ko amataji yabatitira. Ugende uyaca ku mane kugira ngo atakugwira mane. Iyo Yesu abatitira. Ariko ako mane imihanda y'Kigali mane ngimeze. Muhanda wa usumutuku mane. Usumutuku. Ari umuhanda wo mutuku ngiye nabonye mwe. Mwebwe murimo muri yemeraho ngaho. Jena jeze Kigali muzaba beshya mama muzaba zebire birere ni uzi ko turi ishitinye nyirizo subize imihanda y'Kigali isahute eh man mwebwe muzi Kigali man Kigali uzi ko asanga bari babifatiye man nuno mujamatari yaragiye Kigali icambere cyo ikigali etage ya mbere ubona igenda mu kirere man igenda itambitse none icya kabiri kiraye Kigali imihanda yawo man ireba mu kirere none icya gatatu none icya gatatu inyanja zabo ni ibirahure imihanda yawo n'umutuku n'umweru byose biravanze ikigali mwebwe murahazi ikigali ni ahantu ugenda ukinjira muri banki ugasanga za kofreforo zose zirangaye n'utubati bashyiramo amafaranga ariko buri muntu wese agenda yikoreramo ebari nureba ukuntu usigaye ye uzifata na mastic ibyo ngibyo nibyo biryo byawe none se fantastic man reba ariya mabati ukazi sasa umutuku man ni fanta asa n'imihanda ya
Mani ngari kongo hari n'ibyapa bya telefone walaye. Mani uzizo telefone bari kubabwira mani z'ibyapa. Ni ya mabuye yina abagenda bagahindura ama telefone abasaza. Yebwe nagi Kigali mwarimo hasobanukiwe ahubwo wabateye izo story mani umenyana babeshye. Yabacuritse kandi mwarimo hagaze mani. Mani ariko ngo watubeshye. Mani inzozi narose mani. Yeah, man.